Ko nta kintu ufite? Nta kintu mfite se. Ibi bitiyo? Mvuye guhiga amafaranga nayabuze cyane. Umva ntutsaze pe, ntutsaze ndakwinginze. Wabuze ibiryo? Ibaze ariko guhera mu gitondo nicaye ku iperu nabuze n'umuntu wamana. Wabuze akazi. Ubu tugiye gushaka hari abantu bose bari kwishatse, nta muntu uri gukora. Amahirwe se ko atangana. Abandi bari gukora wowe ntawe uri gukora. Urumva njyewe kutabafashije? Nasi nakorera ubu. Ariko noneho. Igasoso ni ikibazo. Urabizi nta kintu nakora. Okay, nta kibazo. Urumva? Nta kibazo. Ndarya nte? Sosirika wajya no mu baturanyi hari hepfo ukicara ugacunga saa sita zigeze ukarya. Nanjye ubu ngubu ngiye gusimbuka njye ku muhanda ndebe ko hari uwakotsa akantu nanjye muvumbe. Ujye gushukura. Iminsi yicuma. Kankubwize ukuri rero. Nayo ndimo nkora urutonde. Si ngombwa kurukuzanira ngo urebe. Gusa nkeneye amavuta urabizi ko yashize. Sidukirya umugati mu gitondo. Wankuye mu rugo meze neza. None ugiye gushiraho n'ibiryo ko byabuze. Ariko icyambere ni urukundo. Nzarya urukundo. Nanjye urabizi ko nari mfite nayakumennyeho ni nayo mpamvu usa neza. Wamennyeho amafaranga. Narakwihanganiye ku cyayi cya mu gitondo. None kugira ngo nakwihanganire. Wogireka kuba imbwa. Wajya ukurikira abandi ngo ndimbwa koko. Wanzanye hano ngo nyanirwa nicaye hano se. Wanzanye hano ngo nyanirwa nicaye hano. Nawe urarengereye kabisa imbwa. Okay. Noneho nacyo tubyoroshye. Urajya gushaka akazi cyangwa upakira utuntu twanjye ngende. Uzajya undeba mpeho gute. Nkeneye n'imyenda mishya. Inzobe yanjye itangiye kugenda wabibonye? Ntangiye kugenda rero ntangiye kwirabura ko runo zuba nirirwa. Wikifata gutyo nabikubwiye icyo mubwiye cyo. Mbona ndiye mu kanya saa sita. Ntuntere stress. Ikintu ndi kuvuga ku cyumva. Ndimo ndacyumva. Ariko basi reka ngende. Kuva mu gitondo urabizi neza ko nta kintu ndarya. Ntubizi? Ntacyo urarya. Ariko nanjye maze iminsi itatu ntarya. Wowe se uri njyewe? Erega njyewe aho ndi wowe? Ako cyatagira n'utwumva. Ako waribonye koko ngenda aha ngaha munyicisha inzara. Narakwitangiye kugira ngo ni urukundo. Ambo soso reka ngende niyeranje nta kibazo. Reka niyeranje mbikira bino. Nkubikira iki shyira aha ngaha nari urabihasanga ngenda ujya gushaka ibiryo. Negereze nko mu minota. Genda ubanguke ni ukuri nkeneye kurya mfite inzara. Excuse byo ni ibiki? Aho basi nkobe. Umuntu azajya umva ntunsakurize. Umuntu azajya yikurira neza yirira neza iwawe nangiza aze muba. Nkugote. Hari igihe isi kwanga neza ikakumirika ikakwambika ikabutura y'umutuku neza neza. Ubu mbaye imbwa koko. Ariko tugenda ako none njye none sindandikira umugabo wanjye hariya. Ahubwo uje kare tute twamugagaza. Kandi nawe icyo nkubwiye cyo mwamukoreye ntabwo mwanyuzwe mwagiye mu nyine tujye misisi nkubwiye nawe aho imbabazi ze tugiye kuzigira. Nizihe mbabazi? Anda hano nyine tuzige. Nibyo wambwiriye hano. Ntabwo bapfaga kugwenyuka ngo imbabazi. Wambwiriye hano se. Ariko madam. None se nsiga umugabo wanjye. Kankureke katuciye. Oya musembabarira nukuri ndakwinginze ngambwira. Tuvayo nyine. None se turagarukira. Nyine. Ntabwo kubona nkaho twamubyagije. Kandi nyine. Ariko kuko n'umugabo wawe. Umugabo wanjye nyine si kumva naza kubeshya. Yakogoroje ikisha. Ese basi gushaka amafaranga. Ariko rero turakibishyura kiriya gitoki nuko ariko. Ariko ikuremo ubwana cyangwa ngenda mwica. Murindagize. None weho nanje ndakubwiye ntireka dushakisha ahantu imbabazi ze ziraba. Si ushaka ngo tumubabarire. Ndakandikaye. Oya nta kibazo kare. Kakuvuye. Nta kibazo. Ugasanga umuntu arimo aravuga ngo wampaye 2 ngo wampaye 5. Akagoroba kagira bwa busore bukaza cyangwa njye mva nzarongora umwana wo mu bakire w'i Kigali. Ntawe uzabona. Ntawe uzabona umwana wa mwiherera uzabona. Baravuga ngo umutundaro ntago ndi umutindi uretse Baza ubyumve umwana w'umukire azamenye ko wavunitse. Zamura wabyipakiriye ehe. Witande shaka zansuzugura. Zamura. Gira. Angiza akantu ngo nta bibiri. Uracyabiwa? Sawa. Wowe nyine ujya wikorera aka kazi. Aka kazi ngewe nk'ibonye 5 byanjye. Nkajya kwishyura. Beze bite se boss? Komeza. Wakurangira akazi. Ngaho se. Ngaha bari kugasima. Umuntu yabonye 2 ahita nyine agenda akabigera. Umucanga uri gupakira ujyanye. Hari umuntu waduhaye akazi ko gukora amariza y'uyu mucanga. Waza wamenya guhinga kujyana iwanjye ukabikora. Nge nta kintu ntakora upfa kumpa amafaranga. Arabizi byose. Bijumba. Nge nta kintu ntakora umpaye amafaranga. Umpaye amafaranga urumva ukandindisha n'igipangu cyawe n'abana bawe n'abarinzi. Reka mpange neza mufite neza. Bose najya kubivuga. Ubu turaza kuvugana. Reka ubwo. Mboneza akazi meze gutya nyine urabona ubundi uri umusore cyangwa uri umuntu byose kuri byose uri ingurube se njye mfite imbaraga njye nta kintu ntakora ndakubaza ngo uri umusore uri umugabo ngenda cyari umusore uri umusore nta mugore njye umukobwa wawe wakora kuko mbona umusore gifite ingufu hari nkamukoraho iki akazi kose tukabana se nkajya nkukora akazi ko mu rugo ubundi se umugabo akora iki mu rugo ese si uguhaha se no kurya icyo gusa ukaryaho ndi kubona wava nk'umugabo wenda mbona uri kugabaza oya ariko wintuka bose ngewe akazi kose ndagashoboye wamenya gutunga umugore ubu ngubu umugore se ntamutunga ubu ngubu se hari abaza mu rugo bakamara nk'iminsi 5 bakagenda nta misaraba y'abagore ubu urabona hano nkorera 3 byanjye nkabirya ameze neza nabona 1000 nkakirya ameze neza nta musaraba w'umugore nkeneye reka wenda kurangira ngo wakure amafaranga nkakubira none se ubwirwa n'iki ko njyanye ndetse nge umukobwa si uwanjye tugende akazi tugende ibindi bizaza nyine. Ntacyo nukirwa kikubora gusa. Urabangutse. Wajya uri kuhambira urwo rutwe rwawe rumeze gutyo n'ibigutiya bibi gusa. Gusa pa kuje uvuga nabi kandi wagiye tuvugana neza. Ariko ubundi abandi bakobwa nuko bambara. Nusu ubujyana wambare gutyo ukora ntambaye neza. Ibi bigutiya n'ibi bitenge bitakivamo kiza icyo wacyambaye gutya. Nusu papa nawe uri kubwira umuntu nabi nusu wajya umubwira neza. Ubundi wampaye amafaranga ujye kugura imyenda myiza. Abandi bakobwa bakunda baba bariyatsa bakambura utujipo tugera nkanga bakambura utujipo tweza bakagira utujipo tweza bakanje barambaye rakuru kitwe kiba cyagihambira wagira ngo ni intuzi. Papa nawe usigaye sivuga nabi ubundi usigaye ufite ikihe kibazo. Warangiza ngo urashaka umugabo. Urabona wabona umugabo. Umeze gutya wambara gutya. Nuko abandi bakobwa bambara. Nusu wazanguriye imyenda. Ibintu cyagiye uracyambaye ibintu bya rumbi wagira ngo ni igicecuru. Papa ubujyana mbere bwa busa bw'abakobwa bambaye. Nyine umva turabona abandi bakobwa kuntu bambara bambura utupando twiza tubafashe utujipo twiza. Ntabwo ujya tubona wowe ntabwo ujya ureba. Ubwo sinashyiramo iki? Aho kurya mba nambaye neza nuko ari wowe uri kumbwira nabi. Ugize imyaka 20. Ugize imyaka 22. Ugize imyaka 22. Ndakurambirwa se. Muzi kumva ne nasaza cyane. Abandi bantu ntabwo bafite abana bangana biga muri gardienne. Aho mwavukiye rimwe. Muzi ubujya mbigenze reka atari njye umwiye. Nyina n'ibi bintu byose ugenda wambaye gutyo usa wakambara gutyo ukabona umugabo. Muzi wanguriye ibyiza ndabyanga kuba ushaka kujyana nambara ubusa. Panga mbwira no. Ubucucu ufite se buragukundira. Nyine mbwira. Yenda ndagira ngo ugende wijyatse wigire umuntu neza wambare neza wishyire ku myako nyine umere neza ntazo nyine nakorera gusa wagize ngo yaza akakureba akamera gutyo umeze nk'umukecuru we yakwiteza. Ndahindura agapira. Ni umuhungu mwiza w'umusore atasiye nta atakwemera se. Wowe ugende wambare agapantaro keza ujye muri salo rw'amafaranga ujye muri salo wijyatse wigire neza hano kuguma wiyambatse ibintu ubundi ahasigaye imbere. Koko uravugisha ukuri cyane.